hari uwakubwiye ati amaboko atareshya ntaramukanya. Icyo yakwangiye nicyo njyewe naje nihuramo. Yakwangiye ko nta kazi kote neza abantu baze kubona yakoze. Yakwangiye ko nta nzu ugira, akwangira ko nta mafaranga ugira. Je yee njye noneho aba ari byo nemera. Abantu rero iyo batangiye kuvuga uhita wumva koko ibyo bari kuvuga ari ukuri. Ariko se nkanjye namushatse nta kazi agira, nta mafaranga, nta nzu, nta mbese nta ahangaha twihera ukuri. Mwarabanye n'inshuti yawe, mwaravuganaga ibi byose iyo byamubagaho, mwagiye muhura kenshi cyane, twihera ukuri. Ibintu byose byavugwa kuri, hari n'ibintu byagiye bivugwa abantu batamenye, hari n'ayandi makosa Theo yagiye akora abantu batamenye, twihera ukuri kwayo nk'umuntu w'umugabo. Byaba ari byo koko twihera ukuri rwose nk'umuntu wahoranye na Theo, wavuganye na Theo n'ejo bundi azi Kigali mwaravuganye avuye muri Uganda, twihera ukuri wa mugana. Ntabwo nigeze nicarana nawe ngo dusangire kamitsingi cyangwa ka primusi. Icyo nzi cyo twicaye tugasangira ni umuceri, dusangira n'agafanta. Ibyo byo nibyo namuhamiriza ubwo twigeze guhurira ahantu i Bugande, dusangira agafanta. Urumva ni mu gihugu kitari icyacu, cyari ngombwa nk'abantu b'inshuti, kuko ntabwo ari kwiyandarika ngo ajye kunywa kamitsingi ubundi ngo nze mvuga ngo yanywe kamitsingi. Ariko ndagendera umubano dufitanye, ibiterane twakoranye, indirimbo twaririmbanye, ahantu twagiye turirimba hose twahuraga turi abakozi b'Imana. Cyane ko n'igihe bavuga ngo bamukubitiye Uganda ngo yasinze, njye kuri njyewe amaze gukira naramubajije Theo mbwiza ukuri, bagukubise wasinze? Ijambo nibuka arambaje ati Ezekiel kuri inshuti yanjye, numva ahise ansubiza. Rero hari ibintu bitubaho kubera akagambane, hari n'ibintu bitubaho kubera intuzi. Ariko niba umuntu yemeye yuko yabyaye ubwo hejuru y'utundi twaha twose, umva deja ntabwo umuntu yasambana adafite akantu kamushutse, sibyo? Ntabwo yasambana adafite akantu kamushutse, kuko na Dawidi ajya gusambana yashutswe n'ubwiza bw'umugore. Rero hejuru y'ibyo byose dushima niduhurira mu ijuru, n'ubu dukomeje gukorana umurimo, nzongera kunezerwa twongeye guhura noneho tukaganira nk'inshuti. Ubundi najyaga numva amagambo amuvugwaho n'iki, ariko ndi mu bantu batigeze bitandukanya na Theo kubera amagambo. Kasi epizode niko nitwerekana izere ko umeze neza cyane. Ni ukuri wo kurikira ibiganiro bya Max TV. Nimba utameze neza reka nkwifurize kwihangana no gukomera. Twicaye kuri Saint Paul muri ubu busitani bwiza uri kureba, urabona ko mu by'ukuri bagira ngo si nk'umunsi nk'ikigali vraiment. Nantu heza ushobora gukora buri kimwe cyose, urabona umuntu yageze agira ama agira fresh air, urabona uyu mubyeyi akabeho kabaye kenshi kubera ubusitani buri hano. Nantu hasa neza cyane vraiment, ushobora gukora buri kimwe cyose, yaba ubukwe, ushaka kwifotoza, gufata amajuru atandukanye, uraza nyine tukakwakira kandi tukakwakira neza cyane. Wewe wese wahisemo gukurikira ibiganiro byacu, reka nkushimire cyane. Waba utuye hano mu Rwanda, waba utuye hanze y'u Rwanda, aho waba uri hose ku isi, reka nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane no kwihangana niba hari bitari kugenda neza cyane. Nagize amahirwe yo kongera kubona uyu muryango, naganiraga na Ezekiel wenyine, ariko uyu munsi nagize amahirwe yo kumubona ari kumwe na madamu we. Ezekiel, amakuru? Amakuru ni meza, turashima Imana yaremye isi n'ijuru, natwe ikaduterekaho. Nubwo hari abiterekaho bamwe bakagenda, musani wacu Jopoli navuga ngo rest in peace, naruhukire mu mahoro. Niko ku isi bimera. Imana imwakire, ikatwizere ko tuzongera tukabonana. Ukundaga mperukana nawe cyane muri za 2012 hafi aho ngaho, nkirangiza kwiga secondaire igihembwe kimwe cyonyine, nibwo duherukana na Jopoli. Nanjye ndi kugerageza kujya mu bintu by'ubuhanzi. Uwo munsi duherukana ikintu namukundiye, ntabwo yicaga ku bantu, yasabanaga n'umuntu uko aje amugana. Nari namugishije inama, rero nkimara kumva ngo Jopoli yitabye Imana, narababaye kuko ngira indirimbo imwe yiwe nkunda mu buzima,
iyo nashaka ko Jopoli ansura mu rugo nacurangaga ya ndirimbo yubwo nkabanzi ko Jopoli ansuye n'ubu rero kubera ko nkiyifite yaragiye ariko n'ubundi zajya nkomeza kumwibukira kuri iyo ndirimbo yitwa Kanyarira Jisho iyo ndirimbo meretse kubona mukuru we Maurice avuga ngo iriya ndirimbo ngo arayisohe ngo turabipfa cyane ugera gute ariko ntabwo ari ntanga ari ngombwa ko umuntu ashobora gusohora indirimbo bitewe n'icyo ari cyo cyangwa se nibiharimo ashobora no gusohora indirimbo bitewe n'uko n'amateka y'ibintu ashaka kwigisha ibintu yaririmbye muri iriya ndirimbo ni ibintu bibaho byabayeho n'amateka kuko wenda nk'urugero nka madamu wanjye ni imfubyi ku babyeyi bose iyo ndirimbo rero yayiririmbye mpita numva ko ari yari ari gutanga ubutumwa bwande bwa madamu sibyo ikahita imfasha rero umuryango we n'abavandimwe bihangane mu isi niko bimera turarira ejo tukishima ubwo nanjye na nihanganye bya kigabo ariko iyo biza kuba ngombwa yuko hari ikindi gitambo wenda umuntu yatanga Jopoli ntagende nari kwemera nanjye kuri mama nkashaka igiceri cy'ijana ariko tugakusanya tugatanga kugira ngo tumugumane ariko ntabwo twafata icyemezo ku cyemezo Imana iba yafashe biba ari ngombwa munsi nanjye yafashe icyemezo nzagenda n'abandi bazagenda ya nibyo uruzi ko umugabo wakunda Jopoli imbere y'uko wenda agupresenta tukakumenya ariko reka mpite nkubaza ku kabazo k'amatsiko ntarakibiye nari mbizi iyo kubitagamo iriya rap agakubitamo Kanyarira Jisho ni indirimbo igaragaza umusaza w'umuntu abwira mushiki we yitware neza nta babyeyi ejo atazahura n'ibibazo abo basore n'iki n'iki we yumvaga gutiye abagayishye ntabwo yambwiraga ko wenda nkuko avuze ngo yabagakeneye kwa musoro ntabwo yabimbwiraga gusa nyine numvaga ko ashyizemo umuhanzi akunda nabagambiriza mwese nk'umukristo yakubitagamo rapo wo gushyiramo bambonye wumvaga none se kuba yaramukunze yamukunze ayobewe ko bambonye bazaza inda yamukunze mbonye atari yazi ntabwo rero kantu bishyizemo kari mu bwenge bwinshi gute ubwo rero nyine yamukunze kandi afite ibyo yagendeyeho mu kumukunda ntabwo rero ntabwo nzi n'impamvu ifatika ya nyayo yatumye amukunda hari aho bagonganiye yumva aramukunze inda hari ibyo yamukoreye yumva aramukunze nabyo nzi gusa icyo nzi ni uko amukunda urasa neza vrema murakoze urasa neza si kuwitonze cyane nuko nsanzwe izi kerekeza kubwira ko wambaye neza yabimbwiye Ese kibanze du present umuntu muri kumwe mbere yuko nkomeza n'ikiganiro urumva bagiye bakomana kuri Max TV we bamaze kukumenyera arabagiye batera comment urasa nabi wambaye nabi wambara nabi mbere yuko uza kuganiriza abantu uzabanza usite neza ariko ubwo ubu none ndakeka batari buze gutera comment z'ibijyanye n'ukusa no kugira gute urasa neza cyane vraiment na madame arasa neza mu rukweto rwiza cyane vraiment rusheshagirana mu rukweto rwa rukweto rwiza cyane vraiment rwanditseho ngo ntabwo runo rurimi nzi kurusoma cyokora iyo kiza kuba ikinyarwanda samva ariko ntabwo nduzi imbere y'uko rero batubwira mu by'ukuri bakorewe reka nkiteye igitangaza ubuzima bwabo bwarahindutse nyuma yo kuva mu biganiro bitandukanye nyuma gukora ibiganiro bitandukanye Imana yarabatabaye nubwo n'ubu igikomeza kubatabara cyangwa se bagikeneye ubufasha ariko ubu ngubu ho birungubu ubuzima bwarahindutse bari buze no gufata umwanya babashimire mu by'ukuri ku bitangaza nyine Imana ikomeje kubakora ariko turi buze kubanza ngo nanone twumve n'ubwa mbere twakiriye uyu mubyeyi reka banza muduprezante banatuganirizo gato cyane ku rukundo rwabo bameze gute bagiye babikorana batandukanye mwagiye mubabona kwa Rose TV show mwabonye ikiganiro bari kumwe bavuga urugendo rw'urukundo rwabo ntabwo turi buze kubigarukamo iby'urukundo rwabo ariko turi buze kugenda tureba n'ubundi ku mirongo migari yaranze ubwo buzima bwabo banze duprezante umuntu rero hari igihe cyageze najyaga ngenda mvuga nti mfite umushiri witwa runaka
nyine nkagenda mu basore b'inshuti zanjye mu bagabo turi muri gahunda zo gukora ukwe byose nkajya ngenda mu president se batangiye ku mu president mumaze nk'igihe kingana kimukundana hamwe ugenda wivugije ati nyamara shamfite shi nge yo mfite ikintu cyanshimishije reka ntago nakigirira ibanga uwo munsi yanyemereye urukundo nese ntangiye ku mu president niko nteye iyi niba nagukunze ngabona nakwishimita nyina mva nti pizo namukunze nuko ntiye urukundo mumaze yishinga n'ikimukundana umuteretse cyahise ko nagiye mwibwiriza butumwa uwo munsi twabonanye bukeye itamubwira nti ndagukunda hanyuma ndamubaza nti urabyumva ute ati n'uyu si urukundo rugamije iki arambwiye ati ndamubwira nti imana nibyemera kuzambera umugore nange nkakubera umugabo nibyo ndumva ari cyo rugamije ariko kuko dutangiye ubu akaba atari nge wa mbere uje gutereta ukubwira ibyo kubana kandi nange akaba atari we wa mbere nje ntireta mbwira ibyo kubana bikanga ubwo nibyemera sava nibitemera nibyo mbwira niwe wemera gukundana nange numva mutereta gakisirikare ariko ubundi ubona ntari umusirikare ngeze ukuri yumba urambonuta kimana kirasa neza ndo musirikare wa Yesu cyo ni cyambere kandi n'igihugu kiramutse kimbwe ati Ezekiyeli ngwino urwanire igihugu nahita mbwa ati sheri hangane ubusigaranye n'ishuka nge kurwanira igihugu bankeneye ubwo no kuba ngo mu ruhande rwa rwo rwose ndo musirikare kuko ubundi buryo igisirikare no kubanza ukakiyumvamo no kuba umugabo ubanza kubyiyumvamo ntabwo wabona ngo pizungo yabaye umugabo ngo nawe ugiye kuba umugabo banza wiyumvemo ko ushaka kuba umugabo urabona itaye nifitiye ntabanje kwiyumvamo ko ndi umugabo urabona nakwikira mu bandi bagabo ubuze nakwikira mu bandi bagabo nanjye nkavuga ngo ndi umugabo ariko kuko nabanje kubyiyumvamo ndi umugabo nanjye ndicara mu bagabo nkabona ndi umugabo reka tubaze tumuha ijambo nawe kugira ngo izange mu kiganiro mbere y'uko dukomeza umudupresenti cyangwa nkayivuge muhaye ntuzarigiye nagendaga muvuga ariko umunsi ndi kumwe nawe mpaye ikaze nanjye ndamwakiriye yivuge reka twebwire abantu no kugira ngo tuze kuganira none n'abantu bakuze amazina ni Providence Mugene nanjye niko nitwa niyo mazina ababyeyi banyise nk'uko mwabivuze rero ndi madamu wa Ezekiyeli ndi umumama w'abana babiri ariko batambutse aho kuba baratambutse ntago bintere isoni zo kwitwa mama wabo biranyuze yo ukomera gute kwipresenta ukayitubwira abantu ko uri umubyeyi w'abana babiri kandi mu by'ukuri baritabye imana narababyaye rega kandi nababyaye mbakunze ntacyatuma rero ntavuga ko nababyaye ubwo mbihakanye nabaho bari babona ko no mu gihe cyari kuzaza ntari kubabira mama mwiza ntabwo iyo ugiye kubivuga wumva bisa nkaho biguteye ikindi gikomere wenda ugasa nkaho umuntu yongiye kugutoneka oya nkuko iyo mbivuze nyine bituma nkawe ubimbajijeho bituma muri njyewe numva nanameze neza ariko iyo mbigumanye ntabwo urumva ntabwo byaba byiza Ezekiyeli rero ati ndagukunda uburamubaje ati urukundo rugamije iki ubundi wumvaga urukundo ariko gusaba ari urugamije iki ese ko atari we wa mbere wari ungezeho kandi noneho kigaragara nta n'ikofi yari afite kandi abo twabaga turi kumwe abo twakundanaga bose babaga bafite ikofi bafite amazu yabo ubwo rero urumva byari na ngombwa kubimubaza kandi nibaza ko nta n'umukobwa utabibaza umusore yaba afite amafaranga yaba atayafite arabimubaza ariko njyewe mu by'ukuri ntabwo nashingiye ku mafaranga cyangwa ibiki cyangwa se ko nari nkoze nta n'imyaka y'ubukure nari mfite nuko uba navuga ngo wenda narengeje urugero reka mfatireho oya ubwo rero nuko nabonye ari umuntu uca bugufi unasenga kati wenda abaye ari umuntu ufite gahunda yo kubaka byavamo ko mbona yubaha Imana none se abakobwa kubera iki mubaza icyo kibazo muba mwumva nyine nize urukundo muba mudakeneye n'urugamije iki oya se urabiyoboye ibyo mukora n
ndumiwe koko. Naro dusobanure nangije kibazo ndashaka guhita nyime. Urumva ndafite amatsiko nawe. Se nyagira rwose, urumva. Icyo kibazo ubundi kuki ntari naragitekeje ngo ntibaze byibura kimara kubiyimbaza. Ariko nari ndi mu kazi gakurukundo ka mama. Ari rukukoke. Nari mfite intuzo urukundo rwaka. Na kadusubiza. Oya dusubiza ku kabazo rwose. Ano turi kuganira rwose. Wumvaga. Turi kuganira ariko iby'umugore n'umugabo ni ibyabo. Nta mpamvu rero. Turi kuvuga muri rusange abakobwa nyine. Abakobwa. Ntabwo turi kuvuga ibyanyu. Iyo mubajije nyine ngo yewe ntambaze kandi n'ubu ngubu ngishubije nawe naba mushubije aze kukimbaza nkuko yambajije icyo gihe bese twabwiye n'abandi bakamenya kandi bahunga umwana bamenya impamvu impamvu y'iki se ko na ko arabarye bababenga kuri batazi igisubizo gikenewe abasore ibyo mukora murabizi biwe ndase bidashimisha abakobwa birashoboka ko ari umukobwa wenda wakunze pizo hinda kababona pizo yibereye muri ibingi yibereye muri ibingi ntana gahunda yo kubaka afite kandi we n'umukobwa akaba gukunza urukundo rwo kugira ngo mubane nse ni gutata bikubaza aradashije umva ko bavuga nareje toke tukaba dukunda n'uwe rukundo rutere rwo kubana eh amikino babafite babishakira ko urasa ko ntego nabyumvise kurasa ko ntego nyine ibintu cyo kugenda wigira uko wiboneye apana fata umurongo umwe umenye ngo nuye niba mukunze urwo kwinezeza ndi hano mu cyaro sava ndabimubwira ariko niba mukunze urwo kwinezeza hano mu cyaro ni Kigali no mu rugo rwanjye nabyo ndabimubwira nayo byo kwinezeza uri hano muri Saint Paul wagera hariya kwa makuza ukafata undi ntako byava byagoye yabikwemere okay ese iki kubera iki ari we wahisemo ko yakubera umugore urumva wari wagiye gusenga umunsi umwe ukabona umuntu witubona ko uhita wifuza ko yakuviramo umugore n'ibi bintu bidasanzwe kubera iki wowe bitekereje gutyo bundi mu busanzwe nari maze kugera muri cyacyiciro nakubwiraga cyuko nari maze kwiyumvamo kuba umugabo nagombaga gushaka ikintu kigomba gutuma mba umugabo kikereka n'abandi ko nabaye umugabo yari wakangawe ubwe usabye ko mwakundana mu by'ukuri yari uwa gatatu uwa mbere sinigeze wenda mu mbishyiramo imbaraga yari iki kubera ko nakundanaga n'uyu nuntereta uwo wundi nzi ko uyu nguyu bitazavamo uri kubyumva urumva ndabimenye nabikubwiye ariko n'ubu ndabigusubira noneho uwa mbere we ntabwo ubwo waratendetse urumva hari agatirime bajya bavuga ngo bagarira yose kuko utazirizera nizagera gute nirizaruma nawe iyo sisiteme urayikoresheje narayikoresheje bitewe n'impamvu sibyo niba umukobwa muterese tugakundana ntabwo ndi shuwa yuko tugiye mu rukundo rwo kuzatuma tubana ni byiza yuko rero nari mfite ubu nguwo n'uyu nunkareba imico n'imiterere ndabarasinga ku munzani ndavuga ntuko biri kose uwo mbona ukijijwe kuko bose bari bakijijwe bitwaga ko bakijijwe ariko hari igihe umuntu aba mu rusengero ariko ntibivuge ngo arakijijwe nanjye nkaba mu rusengero ariko ntibivuge ngo ngize gute ndakijijwe kandi njye nkiyita ko nkishijwe ntabarasi inzira iyo mbona ukijijwe unagendera ku ijwi ry'Imana ari uyu undi rero ndaje ndamubwanti rero burya nubwo naguteretaga ariko nari nkiri mu igerageza none igerageza ryatsindiye mugeni providence urumva nuko niyo system byari birimo none uhundi rero mbere yuko ntiretiyo n'uwo wundi hari undi nari mfite we nari ndamubwiye ndagukunda tuzanabana turabyemeranwa rimwe rero yambenze ambengiye kuri ka gatirime hano kuri Max TV hari umuntu wigeze kumwa ngo ndinzahari ni mbanze ngene nzahuke nawe rero yararebye abona ndinzahari kandi koko sinamurenganye abantu bakunda bitandukanye kandi ugakundira umuntu bitewe n'icyo umukurikiyeho si gitangaza ko umukobwa yaza gukurikiyeho amafaranga si n'igitangaza cyo kuba yaza agukurikiyeho umwuka wera w'Imana cyangwa se n'ibintu Imana yateguye ku buzima bwawe
sinigitangaza kuza ukajya kumva umuntu aravuze ati nikundira pizza ukuntu atanya ngo yo yes kasiye pizza akaba arako akunda noneho rero arambwira ngo yabura ampamagaye kuri telefone arambaza ati biteshe nisawo makuru se nimwiza none se muvuka muri bangahe wanyu tabuga nti tuvuka turi barindwi abakobwa batanu n'abahungu babiri ati harya wambwiye ko wize amashuri angahe tabuga nti none se ntago bivuga ko nakubwiye ko nize atandatu abanza na rimwe rya secondaire nabwo igihembwe kimwe ati yego none se ukora iki ese ntago uzi ko ndi umuvuga butumwa abandi n'umuhanzi ati yego none se tuzabaho dute umva nkaye mwihurizo ndavuga nti imana ntiyizatubeshaho nibwo yahise mbwira ngo amaboko atareshya ntagize gute ntaramukanye njya kwiteretera uyu nguyu nciye kwishakira uwo dufite amaboko areshya ku bw'amahirwe rero nsanga ahubwo nubwo ndusha amaboko nsanga ahubwo niwe uzatuma nshobora kugira ya maboko maremare wa wundi yanze fata uyu nguyu mukundira uko ari ntawankundira uko ari kuko urabona mu bantu bakoze umubiri simbamo bakoze kofi simbamo urumva usibye kugira umugisha nkarikorerwa n'Imana ubwo rero hagataho icyungu icyo namukundiye mubwiye ngo ndamukunda ngize amahirwe abyakira na yombi gutya ku kiganza abikubita mu mutima ntangi ibyamereje mbikubita mu mutima tukomezanya gutyo ugendo rw'urukundo kubw'amahirwe n'impuhwe z'Imana Imana idukora uko inaturinda kwishyingira noneho wa wundi wambenzeho ubwo birangira we yishyingiye gusa ubwo urumva amaboko maremare yakwishyingira ukurikije ibyo ubwo ibyo bihe uyu mugore wawe yagukunzemo ntago ndibuze kujyana ngaruka uko mwakundanye mwagiye mubivuga ntabwo ndibuze kugaruka uko Imana yabakuri ubukwe nabyo mwagiye mubivuga ukurikije uko yagukunze nta kintu ufite ayo mafaranga ntayo n'iyo mibereho ntayo nta kintu kimwe ufite ntago bijya bituma wisuzugura ukumva hari inshingano utafata nk'umugabo kubera ko utekereza ko umugore yagukunze mu bihe bigoye oya ubundi haba mu bihe byiza uburi umugabo haba no mu bihe bibi uburi umugabo igihe cyose mu buzima bwose tubamo niyizera ko ndi umugabo niyo ni nayo mpamvu nakwemera n'igihuru nkakinjiramo ariko nkashakisha icyo umugore ari buryo urumva abana igihu kurira nkinjiramo paka mbonye icyo kurya n'ikirombe nkakinjiramo paka icyo kurya kibonetse kuko ntago namuzanye kugira ngo nje mureba gutya ngo shu ati meze bite namuzanye ngo bigende bite namuzanye kugira ngo mfate inshingano abagabo bose bafata urumva ariko hari abagabo bamwe usanga barafashe indi nshingano itari ugasanga ugiye guca nk'umugore wawe inyuma iyo si inshingano y'umugabo urumva inshingano y'umugabo ni ukumenya umugore icyo ariye ukamwambika urumva buri kimwe cyose ukamenya n'aho aryamye buri kimwe cyose niyo nshingano y'umugabo ubundi ukamuhata n'ikintu cyitwa keya none se ubwo icyo atagusubije ni iki ntibavuze ngo umuhata keya buriya nyine nawe arabikora wowe ndi kubaza wowe nyine urazibona ngenda zibona nibihe bineze kera gukora bikakuryohera bikakurenga kurenza ukavuga ati koko mu by'ukuri nshimye Imana yampayeze kera ni amabanga y'urugo kandi ni amabanga yanjye umbaze ikindi ariko icyo ntukimbaze gukorera n'amabanga yawe uko byagenda kose rero nk'umuntu wabanye neze kera nta muntu ujya ubura abantu bavuga ku ruhande nta n'umuntu ujya ubura ababashima abatabashima abavuga amagambo meza abavuga mabi ntagiye wigeze uhura n'ikigeragezo cy'amagambo y'abantu bo ku ruhande basa nk'aho bagaragaza yuko utagombaga kubana na Ezekiyeli mugeze mu rugo utangiye guhura na bino bibazo byo gupfusha umwana by'ubukene byo kuba mubaho nabo afite nimba umugabo asa nabi ubwo n'umugore asa nabi iyo umugore asa nabi ubwo umugabo we byarangiye burundu ntago uhuraga n'amagambo va mu by'ukuri usanga utangiye kwinangira umutima wibaza impamvu wafashe icyo gihe nahuye nayo amagambo kandi na n'ubu mpora nayo ahubwo yakagombye nko kungurira nka ka biscuit kakarabo kuko niba baramubengeye ko
uzakagura cyangwa ntakuzagura labanza akavuga akakana karangize ngo nakabiswi kakarabo umva ibyo byo ni inshingano zanjye urakagura cyangwa ntakugura turatankagura ahubwo hari inshingano zawe kutari warakaguze nuko urya indimi kurya urakagura impamvu uretse mbanze mvuga impamvu nuko ntarinzi kumugore asha akunda kabiswi katundi waguraga hari utundi twingenzi turi cake pare ukuntu naguraga nyine nkavuga ni sawa ariko ubwo ari akarabo cyu ndasaba no kujya kugaca hariya nkamuzana ese biswi barayica ariko ntacyo reka tubisimbuke kazana na kazana reka tubisimbuke navuga ni yakagombye kukangurira bitewe n'izo mpamvu hari ubwo ni iyo mpamvu ndetse niyo yari yagezeho hari uwakubwiye ati amaboko atareshya ntaramukanye icyo yakwangiye nicyo ngewe naje nihuramo yakwangiye ko nta kazi kote neza abantu baze kubona yakoze yakwangiye ko nta nzu ugira akongera ko nta mafaranga ugira njye noneho aba ari byo nemera ubwo nubwo ntabyo nani ubwo ntabyo afite yakabaye wenda se azambwira ibigambo bibitewe n'inzu najemo yakabaye se wenda nkyurira ku myenda nambara bitewe n'amafaranga yayiguze ariko wenda ningenda nkambara umwenda ugura 5,000 yashatse 2,500 nanjye nkashaka 2,500 bizavamo nta magambo arenze azambwira ya ubwo rero amagambo yo abantu bavuga ntabwo yabura ariko nyine umuntu abyima amatwi kubera abazi intumbero y'icyo ashaka urumva rero ayo magambo nyine hari abandi babyeyi mu rugo nyine nabo bameze gutyo bitameze neza kubera amagambo ava ku mpande abangisha abo bashakanye ku mpamvu zimwe ntibaberanye ubukene ntiwagomba gushaka n'uwo mukene ariko nyamara waramukunda wowe kuri wowe ni iki gikomeza ayo magambo ugasa nkaho atumye ukomeza gukunda umugabo we nubwo mu by'ukuri buri gucamo ibigoye impamvu nuko namushatse mbizi ko ari umukene ngo rero iyo wabishatse ubizi keretse yakubwiye ati mfite inzu mfite iki nyuma ugasanga ntabyo afite abantu iyo yabatangiye kuvuga uhita wumva koko ibyo bari kuvuga ari ukuri ariko se nkanjye namushatse nta kazi agira nta mafaranga nta nzu nta mbese nta ngo rero gusa urumva ba iyo bavuze nyine ndabyumva nkumva ko babivuze ariko nyine nkabyirengagiza kuva wagera mu rugo isomo ry'ubuzima cyane cyane ku badamu ni irihe somo wize mu by'ukuri uvuga ati mu gihe maze kigera ku myaka hafi 2 n'imbitanarenga nize iki nk'umudamu ndumva ari imyaka 2 irengaho utonze ikintu nize nk'umudamu nigiyemo ntarinze ko nize uko umuntu ashobora guteganya ejo hazaza biteganyirije urugo rwe atari we ku giti cye ubundi wenda navuga ngiye mu itsinda runaka wenda mbona uko nzagura umwenda wenda kuri Noheli ariko ubu ngubu se navuga ngo ngiye kwizigama ngo nyine nzagura umwenda kuri Noheli ntoya kareka ubwo n'ubundi nizigama avuye mu rugo kandi urugo rurimo abantu 2 ubwo rero ngomba kujyayo nyine nkizigama wenda se nawe akizigama ku ruhande rwe tugahuza tukavuga ati wenda niba ari kuri Noheli cyangwa se n'undi munsi runaka tukavuga ati wenda se twiyeranje tuguramo nk'ibiro 5 by'umuceri nuko kuva wabana na Ezekiel yari yakubwira nabi ukumva nyine hari ukuntu babaye kubera ijambo akoresha wenda nta magambo akakayagira ariko nanone ntazi bana zidakumanya amahembe ariko ntago namushinze agira amagambo akakaye agira yoroheje ariko ababajemo gake oya ntago nanone akakaye icyo nsi cyo nuko adakakaye nubwo kuko nyine amagambo akakaye narayumvishe ndayazi mbese nayanyuzemo inzira zayo nazinyuzemo
rero na jambo rikaka yari yambwiye ngo numve rirandiye cyarirambabaje jambo rikaka kuri wese ubwo nirimeze gute byaterwa n'ubuzima wabayemo nonize niba wenda n'urugero ubaye ufite mukaso sibyo wenda mukaso akakubwira ati kirimo kirarya amaboko yanjye kandi mu byukuri papa wawe yabanje yabana na mama wawe kose urumva batagusesereje uwe yicaye mu mitungo ya mama wawe yavunikiye ariko arahindukira arakubwiye ati kirimo kirarya imitungo yanjye ntago byambayeho nta mukadata nigeze ingira ni urugero nari nguhaye ushobora umunyabwenge urugero ubukubisemo se naba ntarize bashaka umugore utarize ubwo ngiye ngaba mfite ubwenge ubugomba gushaka umugore ufite ubwenge ushobora kukugerera ahantu utagira nk'ubu nk'urugero nk'umanitse ikote urabizi ko bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo manika agati wice wajya kukamanura ukagera gute ugahaguruka noneho ndimanitse ahantu ntashikira najya kurimanura nkabona simashikira bikasaba ko nisumbukuru urumva kugira ngo njye gushaka igiti nta mwesheri none ari yakote kuko nzi ko bagize gute ahagira niyo mpamvu rero ngomba kuzana umugore ufite ubwenge undebera kure kubera ko twebwe buriya ubuzima njye nakunze gukuriramo ni ubuzima bwa gisitari bwo kwibaraho nk'abasitari bwa bundi bwo kumva nakwibira kuri social media nkaganiriza abantu utuntu dusekeje udufilimu utuntu nk'utwo ngutwo rero bidashatse umugore uzi ubwenge wowe waturumbuka muri ibyo ukazashituka inshingano z'urugo watabanyutse si byose niyo mpamvu rero mba ngomba kuzana umugore uzi ubwenge nyine uri kubita ikibazo agahita akubwira ikintu ukabona kabisa reka nkomeze rero n'ikibazo cyanjye none se iyo weze kera urumva hari akantu bakomeje uvuga ati ntazibara zidakomanya amahembe iyo akubwiye akantu nyine ukumva karakubabaje kubera ko wenda hari ikintu utumvikanyeho ntabwo ujya uzana imitima ibiri yo kwicuza kubera iki ubundi uyu mugabo wa mugani namushatse ukurikije n'amagambo abantu baba bakubwira oya hari navuze ngo ntaze abana zidakomanya amahembe urandi umuntu iyo ngize kumfasha igitotsi ndasinzira bye umva ndasinzira ntitaye ngo naburaye ntabwo ibyo binkanga ndasinzira ubwo rero hari nk'igihe wenda abakeneye ikintu mu gitondo kandi ari ngombwa ko ngikora nkigumira mu buringa sinzira atari uko nibagiwe ko gihari kandi ngomba kugikora ubwo rero wakaza atari ko ntago wari uzi kuri bugikore ntago rero namurenganya bitewe n'uko n'ugusinzira kwanjye urumva rero aho ngaho wenda ashobora kuba yaba yagize kamere ntago rero byabura ibyo ngibyo wikundira gusinzira ndikundira gusinzira ngiye niyo ibibazo mbona ari byinshi nyine numva bindinze nirukanye no mu buriri nkahita niryamira iki yarakaza agasanga wasinziriye kera wenda wakarara kanu yari muri impano ndabigenza n'ubu ndabigenza njye nafatiyeho hanyuma wowe Ezekiel uyu munsi ni iki wasanze wari guhomba iyo utaza kubana na Providence icya mbere nari guhomba umugore mwiza uteye uko nshaka kuko burya n'imiterere nayo irakonta ateye afite fensi burya ahagaze ufite fensi ntabwo nawe mwana sinzi ibyaye kabisa tuzagwagwana umunsi hanyuma igihagararo cye kiri mu byo nkunda kandi no kugira ngo mbone umukobwa ufite igihagararo nk'icyo afite n'imico nk'iyo afite utarigeze wiyandarika byari ku ngoro ikintu cya mbere rero nari guhomba umugore uteye gutyo ubwo rero cyari igihombo gifatika ku buryo banki zirahomba igihe kikagera zikikura muri iyo esheke zaguyemo isi muri iyi minsi iri muri esheke ya covid 19 ubu bari gutegura ko wenda mu myaka 50 aribwo bazazagwa ariko ngiye igihombo nari kuba mfite nta n'umwaka n'umwe nari kuzateganya ko cyazagaruka ubwo rero imana yampa umugore mwiza
ukurikije ubuzima mwabanye mu na Ezekiel wamukunze mu buzima bugoye ubona ari iki kintu cyatuma utandukana nawe mugakora divorce kuko ntaga rimwe mwamubaye abambere nta nubwo ari mwe mwamubaye abanyuma kuri wowe provide ubona ari iki cyatuma utandukana na Ezekiel wenda mu byo twanyuzemo nta kimwe ariko kandi nta nibyo nteganya bizaba birenze ibyabaye ko rero simbizi na numva nta kintu cyatuma ngiye nkora divorce utekereza iki se kukora divorce ku muntu ukora divorce ndahari ikintu cyambere gituma umwe muri bo atekereza gukora divorce nuko wenda umwe muri bo aba yaciye inyuma undi mufashe nawe kwisha umva cyakora ntabwo nakwihangana rwose nanjye nayikora nayikora rwose kubera ko naguciye inyuma cyakora ubikoze ntubinyereke savu Theo Bosebabireba ureze reka kumbwira ngo Theo Bosebabireba Theo ari ukwe nanjye ndukwanjye rwose nayikora aho ho kwihangana kwanjye kwahita kujya kuri zero nayikora urije kuvuga ngo Theo Bosebabireba nari ndi kuvuga nko urabona Theo Bosebabireba muri iminsi arimo arasaba imbabazi yuko ibyo bintu yabiguyemo kandi yabikoze si byose noneho ibaze nanjye wenda kuko buriya kwiyemera ni kubi singiye kuvuga ngo mvuge ngo nzabikora ariko kandi ni ahantu ushobora kugwa ukahagwa wowe utabiteguye ariko ukahagwa uri kubyumva urumva Dawidi yari ari hejuru arimo ariyogera abona umugore gusa yibonera ikibero gusa yirengagiza ko afite uwe wisiga amavuta y'ibwami ameze gute ahita avuga ati mumuzane imana itadufasha amaboko ngikomeze ibane natwe wakwisanga waguye aho hantu kandi ukahagwa ukabihisha ariko ubuzima nanone turimo bukazagutegeka kongera kubibomoka ukabivuga nk'abanka Theo mugani ibaze rero ndabihishe waravuze kugira mbikoze ngabimuhishe ibaze ndabihishe igihe kirageze bakuzaniye uruhinja bibazanye uruhinja n'urugero agahita yikora divorce kandi nshobora kuba ntabikoze ngambiriye kugira ngo uhe divorce waho umugore icyo gihe iyo utabigambiriye uraza ukamwaturira iyo wabigambiriye uraceceka byumaho ariko iyo utabigambiriye nyine aba ari impanuka mu zindi none kuki ugiye mu nzira wenda ni urugero igare rikagutura hasi kuki wampamagara uti nkoze impanuka ndaguye kuki utahura n'iyo mpanuka ngo ugwe muri icyo cyaha ngo umpamagare umbwire uti rwose bimbayeho mbabare kandi unteye ubwoba yuko uramutse ubimenye wahita ukora divorce none niki cyagutera kubomoka ukabivuga kandi ubizi ko mpari nana kwigendera kwatura none se icyo gihe wazabikora kuki utaba aya ahubwo ntabwo nzabikora none se aje kubikubwira kwa mubabarira urukundo rugakomeza ku kigero rwa ruriho urumva abikubwira ya minutes navuga aje uwo munsi akimara kubikora akahita avuga ati rero hano mvuye Musanze rwose sinzi ukuntu byagenze nanyireye nyine nibyo nari ndi kuvuga aje kabikubwira urumva aba yamenetse umutima atinya imana kandi nawe akubashye akakubwira ati wenda nafashwe n'intege nkeye nk'uko bivuze nyine ko byabaho bibaho kandi turanabizi nanjye rero bishobora kumbaho nanjye ntose ubwo urumva yacecetse nanjye nkaba nzi yuko icyo kintu yagikora agaceceka nanjye nkagira ibyago bikambaho nanjye ngaceceka nkabana n'icyo none igihe cyazagera yazaturika wenda tubikoreye nko mu cyumweru kimwe yazaturika akavuga ati rwose imana imbabare nabiguyemo nkamubwira ikijya gihe nawe wabiguyemo nanjye burya nabiguyemo urumva aho hantu uwo mugore wawe aje agaturika akamene ku mutima mugana akubwira ati burya nakoze amakosa hamwe nari nagiye wamubabarira ijambo ry'imana riravuga ngo utababarira nawe ntazababarirwa niba tuzi yuko nta cyaha na kimwe imana itababarira niko n'urugo rwashyizweho n'imana cyangwa umutima wa muntu wifitemo ishusho y'ubumana yagakwiriye kumva ko nawe akwiriye kubabarira icya mbere burya iyo umuntu aje kwatura icyaha cye yatura icyaha cye avuga ko avuyemo
kandi adateganya kuzasubiramo niyo mpamvu yaje cyatura uramubabarira uko nge yambabarira nange ndiko namubabarira uko kubigwamo intaru hari yabigizemo ashura kuba yabigizemo uruhare ariko yabyisanzemo kuko ntago yapfa guhita agenda ngo mugabo ngo ngwino ngo ndashaka kuguha ubwo hari umugabo wa Mutereza wenda amubwiye amagambo atandukanye nayo ngiye najyaga nkoresha wenda yamujyanye mu yindi systeme yamujyanye mu mafaranga nge ntafite ibyo ni ibintu bishoboka mu mutima wa muntu rero ku muntu intege nkiya z'umuntu ziza kanya gato ariko biba byiza iyo wibutse ko hari Imana rero kimara kwibuka ko hari Imana akibuka ko nange mfite agaciro akansaba imbabazi namubabarira nange nkuko namubwantishere rero byagenze gutya babariya nange akagira gute akambabira kandi ubuzima bwose bugakomeza ikosa ryabaho no kudasaba imbabazi no kudasaba imbabazi Theo Bosebabireba nk'umukristo mugenzi we nk'umubwiriza mugenzi we amakosa yakoze ubundi abantu bajyaga babyumva nk'ibihwa kugeza ejo ubundi abyiyemera akavuga ati narabikoze abagore barenga bane bose nabateyinda yaterwa amabuye koko abantu bamuteye amabuye bararengereye cyangwa ba ahubwo birinde ibibembe bya namani bitajya kuri gihazi sibyo kuko umuntu aza kwatura ikintu cyamubyimbije umutima kandi yarambiwe iyo amaze kucyatura rero ntago amutera ibuye ntabwo amuciraho iteka kuko nibe nawe burya ni umugabo umugabo ubanza kwisuzuma akavuga ati nacumuye ku mudamu wanjye cumura mu bakristo cyangwa se kwitorero cumura no ku Mana ariko uyu munsi wa none ndihane tewe n'inshuti yanjye ntawe navuga ngo magara sibyo ni umuvandimwe mu buryo dukoramo umurimo w'Imana nkangiro nk'umukristo sinamuciraho iteka niyo numvaga ibintu bari kumuvugaho cyane sinabaga nari bwamenye ko ari ukuri ndishuwa yuko ari ukuri kenshi yagiye namuvugishaga nkubwira ati wowe umeze ute sawa sinshobora kwita ku byo bakuvuga urucante ugenda uhura narwo kuko umukozi w'Imana burya umubonera mu ntambara zose agenda arwana rero nta muntu wakagombye kumutera ibuye kubera ko yemeye ibyaha ahubwo bakarimuteye kubera ko atemeye icyaha kuko n'umugore bafashe asambana Yesu yaravuze ngo ngaho udakora icyaha naba ari umutera ibuye burya Theo abamuvuga nibo bafite ibibazo cyangwa se nibo bafite ibihano kurusha ibyo afite ubu ngubu kuko we yamaze guhindurwa umukiranutsi n'amaraso ya Kristo Yesu kuko nasomye ijambo rirambwa ngo hanyuma y'imbabazi nta rundi rubanza ubwo rero ahubwo abari kumuvuga bavuga ngo ishyano ryaguye bakumva ko ari ibintu bidasanzwe bakumva ko yaciye nk'amabere nibo bafite bagwiriwe n'ishyano kuko niba hari ikintu kibi n'ururimi nibwo burozi bubi buryo ujya kuroga umuntu wabiteguye wabitekereje wavuze ariko ijambo ryasohotse ku kanwa n'iryo ribi ahangaha twihera ukuri mwarabanye n'inshuti yawe mwaravuganaga ibi byose iyo byamubagaho mwagiye muhura kenshi cyane turugenda tugana no ku musozo twihera ukuri ibintu byose byavugwa kuri hari n'ibintu byagiye bivugwa abantu batamenye hari n'ayandi makosa te wagiye akora abantu batamenye twihera ukuri kwayo nk'umuntu w'umugabo ibibindi by'ubusinzi kuba yarasinze kubera byaye n'abandi bana barinze abangaba bane byaba ari byo koko twihera ukuri rwose nk'umuntu wahoranye na Theo wavuganye na Theo n'ejo wundi azi Kigali mwaravuganye avuye muri Uganda twihera ukuri wa mugana ntabwo nigeze nicarana nawe ngo dusangire kamitsingi cyangwa ka primusi icyo nzi cyo twicaye tugasangira ni umuceri dusangira n'agafanta ibyo byo nibyo namuhamiriza ubwo twigeze guhurira ahantu i Bugande dusangira agafanta urumva ni mu gihugu kitari icyacu cyari ngombwa nk'abantu b'inshuti kuko ntabwo yari kwiyandarika ngo ajye kunywa akamitsingi ubundi ngo nze mvuga ngo yanywe akamitsingi rero kuva uwo munsi ntako namubonyeho nta nzoga navuga namushinja munsi yarabyemereye we kuba yarabyemeye afite ahantu yakanywereye ariko ndagendera mu mubano dufitanye ibiterane twakoranye indirimbo twaririmbanye ahantu twagiye turirimba hose twahuraga turi abakozi b'Imana nta munsi n'umwe Theo twigeze duhura azamura ijipo nta munsi n'umwe twigeze duhura ari kunywa primusi cyangwa mitsingi
cyane ko n'igihe bavuga ngo bamukubitiye Uganda ngo yasinze nge kuri njyewe amaze gukira naramubajije Theo mbwiza ukuri bagukubise wasinze ijambo nibuka arambaje ati Ezekiel kuri inshuti yanjye ubu ndamutse wenda nkugambaniye n'urugero ugakubitana n'abantu batazwi bakagukubita bakaminagura amacupa hafi yawe wahagira bwa mbere yabona ko wakubiswe byagenze gute avuga nti yabona ko nakubiswe nasinze cyangwa se nanjye niyenjeje numva hisa nsubize rero hari ibintu bituwaho kubera akagambane hari n'ibintu bituwaho kubera intuzi ariko niba umuntu yemeye yuko yabyaye ubwo hejuru n'utundi twaha twose umva deja ntago umuntu yasamba nadafite akantu kamushutse sibyo ntago yasamba nadafite akantu kamushutse kuko na Dawidi ajya gusambana yashutswe n'ubwiza bw'umugore rero hejuru y'ibyo byose Theo n'umukiranutsi w'Imana kandi igihe kimwe nzishima niduhurira mu ijuru n'ubu dukomeje gukorana umurimo nzongera kunezerwa twongeye guhura n'untu tukaganira nk'icyo tubundi najyaga numva amagambo amuvugwaho n'iki ariko ndi mu bantu batigeze bitandukanya na Theo kubera amagambo hari n'abandi bahanzi bagenzi banjye bagiye bitandukanya nawe kubera amagambo ariko nge nubwo wamubaza komeze umuntu witwa Ezekiel yigeze yitandukanya nawe kubera amagambo yaguha ubuhamya agakubwira ati Ezekiel niba hari umuntu w'umukristo udashobora kwitandukanya n'umuntu kubera icyaha niwe kubera ko namaze kumenya yuko Imana itanga umunyabyaha ahubwo yanga icyaha rero nibitanga umunyabyaha nanjye nta mpamvu yo kwanga umunyabyaha ahubwo nakagize ishyaka ryo kubana nawe nkamwerera imbuto none za mbuto nge neze zikamuha gukurikira inzira ndimo naranezerewe rero cyane nubwo nanjye hari ibyantunguye natungwe no kubona byemera kuko ndi umuntu utaremera urumva asamana ntiyabimbwira ibi bintu byose yakoze ntago yambwiraga ngo byagenze gutya ariko natungwe no kubona yemeye ko ibyamuvugwagaho byose ari ukuri nkimara kubona byemera bayote bo burya n'umukristo Theo n'umwana w'Imana Theo azi guha agaciro Imana ngo rero hejuru y'ibyo byose Imana ikomeze kumuha umugisha no kumwagura. Murasa neza rero reka nsoreze kuri iki ngiki murasa neza kubera imirimo y'Imana yaba madame arasa neza yaba Ezekiel arasa neza cyane Jerome ndabona adashaka kwerekana ukuntu bano bantu basa neza ubanza ashaka kubirebera wenyine murasa neza cyane kugira icyo hejuru uko bigaragara urumva ku muntu bise umukene yambara nabi umuryango gutya mu by'ukuri iki gitangaza cyavuye hehe ibintu mudamu yambaye birahenze zikere byo yambaye birahenze imana yakoze ibe bitangaza reka mbaze madamu ariko imana hari igihe dakora cyari umunsi siba gukora none se niba baravuze ngo azabanze yambare neza babwirwa n'iki niba ibyo yambaye uyu munsi atarabifite se uri kumbwira ngo ibintu nambaye birahenze uhenda mu nkwano bankoye uhenda niho nabigoze ubwo rero nta gihe Imana idakora kandi ikorera mu bantu kuki mutabyambaraga mbere provida nge ntawe mbonye nge narambaraga simbyo birashoboka ngo kubera iki batabyambaraga okay wenda uko yazaga hano yambaye nuko yabaga yabishatse ariko nyuma yuko bavuze yababwiye ati nibyo mutabonye ndabifite ariko nanone ntabwo navuga ngo wabavuze ngo bavuze nabi kuko bavuga ibyo babona icyo gihe baravugaga ati yambaye nabi kuko ukuntu babibonaga havugaga ati ni nzahari neza wamubona gutya face undi yavuga ngo iki kuvuga ngo ni nzahari nyine ariko turashima Imana yigira ikirema kandi ikagikomeza kandi nta ijya yita ku ntore zihita kera ku manywa na nijoro ubwo rero yaraturengeye niko navuga yaraturengeye yatweretse ukuboko kwayo natwe tubona ko ari Imana ubu mu maso yawe uri kubona ko twambaye neza kandi natwe rwose turabizi ko twambaye neza gusa rero ubwo ibyo ngibyo tubishimiye Imana nishimiye kuganira nawe uyu munsi ni ukuri Imana iguhe umugisha ubwo buriya
akagombye kungurana n'akantu rero bagibaza ndakagura nanjye okay marif ese kireka tugane ku musozo rero niki wabwira abantu wese wibutse n'abantu indirimbo nimbi hari hanyuma tubashimire cyane mwese kwemera kuganira natwe ku uyu munsi hanyuma ubwo n'Imana nyine ikomeze kunezeza urugo rwanyu mukomeze kugira umunezero mu rugo madamu wanjye umubwiye akantu twamubwira ati ibintu ni sawa ahita kubwira ati niba wabishimye uriraka nabantu bo muri comment babimenye ni bavuga ati madamu arukundo yambaye neza barabyemezwa uriraka ya turakagura noneho mbere na mbere mbanje gushimira imana nunze mu jambo rya madamu niyo igira ikirema yarangiza ikagikomeza nishimye kandi amaboko yayo ni magari cyane ifite ahantu yakora igahita igufungura amaso ugahita ubona kare igira neza ntabwo nakwikomplika mu mutwe ngo ntuko umuntu wambwiye ngo ndi nzahari ndiyo kandi nariyo kuko naserukaga siko narindi siko nifuzaga niko narindi ariko siko nifuzaga kuba ndi ndashimira Imana rero yababajwe n'iryo jambo ikavuga ngo kubera ko bamubonye muri kariya kashate rikamukubita agapira mukubite n'agakote Imana ishimwe yahabwa icyubahiro turayishimiye yuko abyara abahungu n'abakobwa ubwo rero warumbaje ngo iki hari ibyo aranjabutse hari indirimbo iri hanze indirimbo iri hanze niyo naririmbanye n'uyu mudamu wanjye yitwa ibyakuranze mu mateka y'ibyakuranze warangwaga no kugira neza kuva uwo munsi kugezana n'ubu sinigeze mbona uwo wahemukiye ni ko twayiririmbye iri kuri YouTube channel yanjye yitwa Kiranuka TV indirimbo yitwa ibyakuranze bajyeho barebe niba hari n'inkunga bashaka kuyitera bayitere bayicurange bayumve irimo ubutumwa bwiza cyane rwose ndumva aribyo reka mbashimire cyane nshimire uyu muryango kwemera kuganira natwe uyu munsi nizere ko hari ikintu musigaranye mu kiganiro tugiranye nabo of course kasi episode that's my name kabu